Umugore yari akeneye ko bamukuramo birthmark yavukanye mu isura ye, imutera nyine ipfunwe. Aravuga ati: "Reka ndebe ko bambaga kugira ngo isura yanjye bankorere surgery imere neza." Bari bagiye kumukorera plastic surgery. Byari bimeze nyine nk'aho ari ibintu bitangaje, gusa abaganga bari bahari bari barabyigiye nyine. Umugore aravuga ati: "Naribi." Arasinzira. Amaze gusinzira, mu nzozi ze akajya arota chéri we w'umukire, afite birthmark zaragiye zose, izo yari afite zarabuze zikagenda. Bari gupanga ubukwe nyine, buri kugenda neza cyane. Akajya abona pasiteri barahagaze imbere, bariteguye kugira ngo babashyingiranwe. Akareba chéri we rwose ari kuza amusatira, ari kugenda amwegera, ibintu byose bimeze neza. Gusa akabona abaganga nabo bari guseka n'ibyuma bari ruguru, ba baganga nyine bamubaze. Arangije arabyuka, abona chéri we nyine n'umunasi niwe bamuri hejuru. Baraje, baraza baramupima, bamenya condition z'ukuntu zihagaze. Babona ko nyine condition, bamubwira yuko ugomba kugerageza kutavuga kugira ngo ibisebe byawe bitaza kumera nabi, hakazamo za infection n'ibiki byose. Baramubwira: "Tuzajya ukoresha ibimenyetso cyangwa se ukoresha n'amaso yawe." Chéri aramubwira ati: "Humura, njye ndahari, nukira tuzakora ubukwe bwiza kandi bumeze neza, ibintu byose nzabitunganya, nkukorere igikwe kimeze neza." Umugore nyine amera neza, arangije aniryamira, arasinzira. Umugabo aramufotora n'agafoto nyine kugira ngo amubikire agafoto azamwereke uburyo bizaba bimeze. Hanyuma byaje gukomeza n'ubundi, umugore aza kubyuka nanone, afata telefone, ahamagara papa we. Papa we ntiyakitaba, ayishyira ku ruhande. Ariko bigeze mu masaha y'ijoro, hari ibyo yatangiye kumva mu bitaro. Arangije arahaguruka, akomeza agenda gake gake nyine muri aho ngaho, ajya muri nursing room, abona umunasi ari gukora akazi ke. Arakomeza nyine, aragenda, akomeza muri ka korodori, akomeza imbere mu bitaro. Hari ahantu yinjiye, hari ibintu yumvaga nyine bidasanzwe, ari kumva amajwi ari guturukayo. Aje muri icyo cyumba, akinguye uwo muryango, aza yasanga igipackage kinini cyane kiri ku buriri. Aza kureba amakegereye gake gake, kubw'impanuka agira gukira gifungura. Arebye, hari icyo yabonye.